Twongeye kugusuhuza rero tukwifuriza amahoro n'imigisha biva ku Mana. Iyi ni TV tugiye kukwereka rero uko nguko ureba ahangaha. Iyi ni stade Amahoro yahoze ishaje, ariko ubu ngubu ikaba iri kuvugururwa ndetse imirimo yayo yenda no kurangira. Kuko rero ubona n'amatara ahangaha ni amatara yazajya yaka nijoro, ni muri view yayo y'ijoro. Uko nguko niko izaba imeze. Hano inyuma aha rero tugeze, tukaba tugezemo imbere nuko hazaba hameze no kuhaka. Iriya ni idarapo ry'u Rwanda riri kuri ya screen manini cyane abarimo imbere. Iki ni ikibuga rero urabona ko ni ikibuga cy'umupira nyine mu buryo bw'ijoro. Hariya hirya hejuru ubona ni amatara utwo tunubona tw'umweru, na hazajya hatambukamo ibintu bitandukanye bya screen, aho nyine haba hacamo amakuru atandukanye yamamaza ndetse n'ibindi bintu bitandukanye. Iyo idaya review y'ijoro rero, iyi akaba ari view yo ku manywa. Buryo ku manywa rero hazaba hameze, imirimo uku ngubu ikaba igeze kure ndetse yenda no kurangira. Aha rero ni hanze ya stade, aha tugeze akaba arimo imbere muri stade. Aha ni imbere rero aho nyine ubona ko izuba riri kuva, izira ni imashini zifasha mu kuzamura ibyuma biremereye birimo ibisakara, ibisenge ndetse n'ibindi. Urabona ko harimo Visit Rwanda, akaba nyine ari ya magambo ku ma screen yamamaza usanga mumenyere mu ma stade atandukanye. Iyi ngiyi rero akaba ari stade Amahoro izajya yakira abantu 40,000, dore ko yari imenyerewe yakiraga 25,000. Ubu ngubu rero Abanyarwanda tukaba twashyizwe igorora nk'uko mubibonera n'amaso yanyu. Nanone rero nk'uko ubibona, iyi ngaha akaba ari imbere muri stade mu bice bigiye bitandukanye. Ahari inzira z'abagenzi, aho abantu batambuka, aho bategerereza nyine haba ari inyuma ya stade, ariko imbere muri stade aho abantu mu nzira batambukamo benda kujya muri stade cyangwa se bari gutemberamo. Urabizi iyo habaye ibirori cyangwa se ibintu bitandukanye haba hari abantu benshi cyane. Aya ni amarobe rero cyangwa se ahantu abantu baba bari mu gihe bari gutambuka. Aya akaba ari ama esikariye ndetse n'uturinda abasazi nyine ndetse n'ibindi bice bigiye biri protected mu gira ngo bifashe abantu kubona inzira mu buryo bworoshye. Iyi rero akaba ari Paralympique ubona idasakaye, hirya yaho ubona ikizu kirekire, akaba iri ya ari stade Petit Stade. Hano imbere muri Petit Stade rero nayo ikaba yaravuguruwe mu buryo bwiza cyane buhebuje bubereye amaso. Aho ahangaha yagizwe nini cyane, iranasakarwa mu buryo bugezweho buteye imbere mu mastade mpuzamahanga. Iyi rero ni Petit Stade. Nk'uko ubibona rero aho ni ukuvomerera, iyi stade reka bizajya ivomererwa yivomerera mu bijyanye na tekinoloji cyangwa stade zigezweho. Murabizi ko nakwirwa bazanamo amazi bamena, haba harimo utumashini nyine tupusa amazi cyangwa tuyasunika akivoma. Ira rero ni screen izagicaho nyine amakuru ndetse inagaragaza umukino ukuri kugenda n'ibice bitandukanye ndetse n'ibirori, nk'uko iyi stade izabera mu birori bitandukanye byinshi nk'uko mubizi. Ikaba impuza bikorwa bitandukanye bihuza abantu benshi cyane. Ihe rero ubona irani screen, kuko harimo screen ebyiri ku ruhande rw'ibumoso ndetse no ku ruhande rw'iburyo. Tura rero n'utuvomerera stade mu gihe yanduye mu kibuga, mu gihe handuye nyine hariya tura tupusa amazi turayivomerera, ikongera ikaba mutupi igacya cyane. Nk'uko ubibona rero ahangaha ni mu gihe imirimo yari ikirimo ikorwa nyine mu bice bitandukanye, aho nyine bari bakirimo bashyiramo intebe, bashyiramo ibintu byinshi bigiye bitandukanye bikesha nyine aho urabona ko bari batarasakara fresh. Ahangaha izi ni intebe, ndakubwira ko iyi myanya izajya yicarwamo neza abantu bicaye neza 40,000.
urabyumva nawe ko nyine imikino ikomeye yari izajya yuzuza stade urabona ni nka Peri na Region Sport ndetse urabona ko champion u Rwanda iri kugenda itera imbere nyine izajya yuzuza kabisa na bamwe babonda ngo ibirori bizajya bibera he ahangaha ndakeka hahagije rero ni video igaragaza SK bimeze bite uburyo basakaye uburyo batangiye kibuga kitarajyamo tapi urabibona neza cyane iyi nkwibutsa ko ari YEP TV rero hiba yakugereye yo ikakuzanira ibyo utabasha ibyo tukakugerera aho utabashije kwigerera yo twe tukahakugerera ko ni inshingano zacu ha rero ni mu kajoro ari mu kajoro visit Rwanda urabizi ko ni brand ikomeye cyane imaze kumenyekana hirya no hino ku isi hose rero nyine hari byo nkubwira ku bunyine brand ya visit Rwanda aya matara rero ubonamo cyangwa se ibyo byapo ubonamo iyo ni suma nkubwira ko ari yo yubatse iyi stade iyi company rero irazwi cyane stade Amahoro